igihe umuntu yafatanyije amasengesho abamenyi bagaragaza ko iyo abizi ko agiye gufatanya amasengesho mbere yuko atangira isengesho rya mbere ahangaha ni byiza ko kabuririya zose zisenga mbere yuko afatanya amasengesho mbere yuko afatanya amasengesho asenga kabuririya zose niba ari amasengesho yose afite kabuririya urugero agiye gufatanya duhuri na rasiri yasenga raka enye za mbere y'aya masengesho hanyuma badiya akazisenga arangije gufatanya aya masengesho badiya akazifatanya arangije gufatanya aya masengesho ibyo ni kuri wa wundi ugiye gufatanya ku urugero kubera imvura cyangwa se ubwoba n'izindi mpamvu icyo gihe asenga aya masengesho faburiya akayasenga mbere y'uko afatanya hanyuma na badiya akazisenga nyuma y'uko afatanya iyo yabimenye cyangwa se yafatanye igihe impamvu yo gufatanya ije ari mu isengesho hagati nko kuba imvura yagwa akiri mu isengesho hanyuma agafata umwanzuro wo gufatanya ahangaha abamenyi bagaragaza ko kuri wa wundi wabigize umuco wa wundi wabigize umuco uyu nguyu yemererwa kuzisari nyuma y'uko arangije gufatanya kuvuga ngo urugero agiye gufatanya magharibi na al isha hanyuma imvura ikagwa ari gusenga magaribi agahitashyiraho umugambi wo gusenga al isha kabuliya ya al isha ayisenga nyuma yuko aranyuje gusenga al isha wallah alam